Yesu yifuza ko tugira umutima nk'uwo yari afite, yifuza kuba muri centre y'ibintu byose. Yesu akwiye kuba umwami w'ubuzima bwo mu mutwe n'imitekerereze yawe. Yesu akwiye kuba umwami w'uburyo ukontorora umujinya wawe. Yesu akwiye kuba umwami w'uburyo ukoresha umutungo wawe n'amafaranga yawe. Yesu agomba kuba umwami w'uburyo uhitamo inshuti. Yesu agomba kuba umwami w'ejo hazaza. Yesu akwiye kuba umwami w'uburyo ukoresha ingingo zawe z'umubiri. Yesu akwiye kuba umwami w'uburyo uramya no gukorera Imana kwawe. Yesu akwiye kuba umwami wa buri gice cyose. Ibyo bintu mvuze tubyita ibyumba by'umwijima. Iyo utaretse Yesu ngo yinjireyo, hakomeza kuba umwijima kandi uramya usenga. Abantu benshi ikibazo bagize, bananiwe guhuza ijambo ry'Imana n'ubuzima babaho bwa buri munsi. Hari ibyumba bigumaniye badashaka ko Yesu akontorora, cyakora ntibava no mu rusengero. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Uyu mutima ni urufatiro rw'ibintu byose. Niba ushaka ko inzu yawe ikomera, ndavuga agakiza, Yesu akwiye kuba urufatiro. Kuko abantu bose ntibaje bashaka Yesu. Hari abaje bashaka abakobwa beza n'abagabo beza, baje bashaka ko basengerwa ku byifuzo, Imana ikabasubiza, kandi muhumure Imana izabikora niyo kwizegwa. Ariko icyo akwifuzaho, we icyo akwifuzaho ni uko aba umwami w'ubuzima bwawe. Ukwiye kumugira urufatiro rw'ibintu byose. Uhumure, ibyifuzo ufite azabisubiza. Ahubwo njya nibaza ngo abantu bose Yesu atunze nabo baramutunze. Yesu atunze abantu benshi. Abasengeye ibyifuzo bagasubizwa, abapasiteri n'abana babo, imiryango ya gikristo, amadini n'amatorero bivuka buri gihe. Yesu atunze abantu benshi ku isi. Ariko ikibazo, abatunze nabo baramutunze. Mugire muri mwe wa mutima wari muri Kristo Yesu. Hanyuma uyu mutima niwo tureberaho inzira y'agakiza no gukiranuka. Biragoye ko wakiranuka udafite icyo ureberaho. Bibiliya yaduhaye ikintu twareberaho: mugire muri mwe wa mutima wari muri Kristo Yesu. Hanyuma uyu mutima niyo nzira nziza yo gukominika n'umwuka w'Imana ko turi abana b'Imana. Ubwo harimo assurance y'agakiza. Nta nubwo ari ibyo gusa, bidufasha kwihanganira ibigeragezo byose, kuko n'uwo tureberaho nawe yarihanganye. Mugire muri mwe wa mutima wari muri Kristo Yesu. Uyu mutima rero, inkuru idashimishije mbafitiye, ntabwo upfa kuboneka. Ntabwo upfa kuboneka. Ibintu byose by'agaciro biva kure. Amasaro bakoresha mu mazu y'abakomeye ava muri océan hasi muri metero 2000. Iyo urebye diyama ahantu iva n'ukuntu bayitunganya, uhita ubona ibintu by'agaciro bihenda. Mu Bushinwa, amaravabo n'ama WC yo mu nzu, ibintu bashora muri Amerika ntabwo bimeze nk'ibyo bazana hano. Bitinda cyane mu muriro, babitunganya mu buryo bw'umwihariko. Kugira ngo ugire uyu mutima, hari ahantu ugomba kubanza kunyura. Hano Bibiliya itubwiye ko Yesu yamanutse inshuro zirindwi kugira ngo awugereho. Nimwumvishe uko twasomye. Icya mbere, ntiyatekereje ko guhwana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa. Ntushobora kugira uyu mutima ufite ibintu wagundiriye. Abagabo bari hano, haleluya! Uyu munsi nashimishijwe nuko turi kumwe n'abagabo benshi. Wow, abagabo mubakomera amashyi. Nagira ngo mbwire abagabo bari hano, hirya y'uko turi abagabo hari undi mugabo witwa Yesu. Hanyuma abagore nabo bakwiye kuganduka nk'uko bagandukira Kristo. Hari ibintu umunsi umwe nagiye Nairobi bwa mbere nka 2005. Noneho mbona umukobwa mwiza cyane w'umukikuyu aparitse Benz, agura ikigori, ahagarara ku muhanda arakirya. Ndumirwa pe. Nibwo bwa mbere nari mbonye umuntu urira ku muhanda. Urumva, twebwe mu kimisiyoneri nta muco w'abantu ba mwiza kuruta uw'abandi, nta n'uba mubi, kubera ko buri bose baba bafite indangagaciro zabo. Ibintu byose twagundiriye byo mu muco wacu bitahwanye n'uko Bibiliya ivuga, nutabirekura ntushobora kuzura umwuka wera. Hari ibintu byinshi dukwiye kurekura twagundiriye. Ntiyatekereje ko kungana n'Imana ari ikintu. Imana yagize neza kuguha amafaranga, Imana yagize neza kuguha imbaraga uracara umusore, Imana yagize neza kuguha akazi, Imana yagize neza, yagize neza. Ntuzagire ikindi kintu na kimwe ugundira kitari Kirisito. N'ubwiza bwawe n'imbaraga ufite, uyu mubiri urasaza, ntuzawugundire nawe, uzafate icyatumye ufatwa na Kirisito Yesu. Ntiyatekereje ko kungana n'Imana ari ikintu cyo kugundira. Hari utuntu tw'ishema n'inaringe, mbese hari ukuntu mbese ushaka ko bimera. Ibyo bintu ukwiye kubirekura, ukabirekura mu maboko ya Kirisito, hanyuma akagufata. Ikindi Bibiliya yatubwiye ngo yisiga ubusa. Nsubira inyuma ho gatoya. Ntabwo kungana n'Imana ntekereza ko bikwirwa mu mitwe yacu, ndabizi neza. Abageze muri Amerika, ntekereza ko ijuru ari ryiza kuruta Amerika. Tekereza nka bigereranye n'ikizi nk'umuntu yitegura gutwara Amerika, aretse ubwami busa kuriya agahita aza muri Afurika, ntature i Kigali kuko hari isuku nyinshi, agahita agenda muri ba bantu batuye ku birunga akajya kubana nabo. Isi yabyihanganira? Murumva mu mitwe y'isi byakwigwamo? Ijuru ni ryiza kuruta Amerika. Yesu yararisize, abamarayika bamuramya bavuga ngo uruwera uruwera, ari Imana mu butatu. Ibyo bintu byose arabireka, avukira mu nda y'umugore. Ntushobora kuzura umwuka wera, ntushobora gusa na Yesu utemeye kugira ibyo urekura. Erega n'amasaha tumara kuri WhatsApp gusa, amasaha umara scrollinga kuri Facebook, ibyo bintu birekuye nabyo hari ibindi bintu wakwakira. Twe turashaka kuzura umwuka wera turyamye mu buriri. Wawe simbizi, ntabwo mbizi. Iyo utagize icyo ureka ntugire icyo wakira. Ntiyatekereje ko kungana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, hanyuma yisiga ubusa. Icya gatatu, ayana akamero k'umugaragu w'imbata. Bibiliya kubera ikoresha ikinyarwanda gikomeye, abantu bo muri iyi generasiyo biragoye ko babyumva. Abanyamerika bigeze kuza muri Afurika kugura aba esclave, abantu bajya guhinga isukari. Umuntu yabaga afite aba esclave nk'igihumbi yaguze. Hanyuma hari ubwo boss yicara akavuga ngo aba esclave bangereka mbabagire inyama, mbabagire inka babone inyama zo kurya. Mubwize ukuri, mutekereza ko boss yarabafitiye imbabazi agira ngo baryoherwe n'umunofu w'inyama? Karame? Oya, kwari ngo bagire ibimisikire bikomeye bahinga isukari nyinshi. Iyo bavuze umugaragu w'imbata, ni umuntu yapfuye ntaburanywa, nta assurance agira, nta kandi gaciro, agaciro ke n'uwamuguze. Hari ubwo boss yavuga ati aba esclave banjye reka mbagurire abagore. Mu bagore boss atanze harimo isukari nyinshi ziyongera. Nta kintu na kimwe boss yakoraga kitari mu nyungu ze. Dukwiye kwemera kuba abagaragu be. Umwami ashimwe duhatse neza. Hanyuma inzu yawe irimo inyungu y'Imana, amafaranga Imana yaguhaye arimo inyungu yayo. Imana yarakuzamuye, umaze kuzamura bangahe? Hari umupasiteri umwe twakoranye, ahantu twakoreraga hepfo habaga abana b'abana bo ku muhanda. Umunsi umwe aragenda asuhuza, ava mu modoka asuhuza uwo mwana. Uwo mwana ahita aravuga ngo badi ngo nakire Yesu umwami n'umukiza, ngo boss yansuhuje. Ni ukuri yahise akizwa aza mu rusengero. Hari umuntu ukeneye urutugu rwawe ngo aririreho aruhuke umutima. Hari umuntu akeneye gusa ko umuhamagara kuri telefone byonyine akumva yasubizwamo imbaraga. Dukwiye kumenya ko kubaho kwacu n'ubuzima Imana iguhaye bukwiye kuba buri mu nyungu z'Imana. Ntiyatekereje ko kungana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, yisiga ubusa, ajyana akamero k'umugaragu. Imbata iberaho uwayiguze. Dukwiye kubaho ku bwa Kristo. Hanyuma yambara ishusho y'umuntu, agira ishusho y'umuntu, umuntu ugwara, umuntu ukena, umuntu bavuga, umuntu, kugira ngo umuntu atazagira icyo amubesha. Niba yarakiranutse yambaye umuntu, yambaye umubiri 100%, imbaraga zamufashe nawe zagufasha. Ikindi Bibiliya yatubwiye ngo yicisha. Bugufi. Icya gatandatu, araganduka, soumission à l'autorité. Yari umuntu azi kumvira. Ntabwo Yesu wamubwira ngo ngwino ujye kureba umurwayi wanjye, uvuge ngo: "Oya," ngo: "Ndarushe," ngo: "Nzaza ejo." Oya, nta n'igiciro yashiragaho. Yari umuntu aganduka, kukumvira byari 100%. Hanyuma icya karindwi nicyo gikomeye, ntiyanga no gupfa urupfu rwo ku musaraba. Babwire inyungu zabyo, harimo inyungu zirimo. Bibiliya tubwiye ngo nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane, ikamuha izina risumba andi mazina yose, kugira ngo amavi yose apfukame, ay'ibyo mu isi n'ay'ibyo mu ijuru, indimi zose zihamye ko Kirisito ari Uwiteka. Hari ikintu kimaze iminsi ntekereza. Abantu bavuga Yesu utanga umugati, bagahita bavuga Yesu yazutse, ntibavuge Yesu wo ku musaraba. Abantu bahuza Yosefu wambaye ikanzu nziza, bagahita bakonegita na Yosefu uyoboye Egiputa, ntibavuge imyaka 13 yo muri gereza. Niba ushaka kugira umutima nkore muri Kirisito Yesu, emera kamere yawe ipfe, upfane na Yesu, uzukane nawe. Hanyuma Imana izagushyira hejuru cyane, izaguha izina. Ibintu Imana izagukorera birenze uko wabitekereza, ariko banza wemere aho ishaka kukunyuza. Amen. Uyu mutima kugira ngo uboneke, nakubwiye ngo ntabwo uva hafi. Imana ibanza kukugerageza ngo irebe ko koko uwufite. Hari umuntu yasenze turi kumwe, ndavuga: "Sha, usenze nabi kabisa." Yaravuze ngo: "Mana," ngo: "ngewe ngo umpe amafaranga," ngo niba ngo utari ufite mu mugambi wo kuyampa, ngo uyangeragereshe gusa. Ndavuga: "Imana niyo itakugerageje birakugora, ibaze none bije ari ikigeragezo." Abarokore nyine igihe dupfa kwivugira. Gutegeka kwa Kabiri, ibice 8, umurongo wa 3 kumanuka hepfo, haravuga ngo: "Kandi ujye wibuka urugendo rwose rwo mu butayu Uwiteka Imana yawe yakuyoboyemo iyi myaka uko ari 40, kugira ngo igucishe bugufi, ikugerageze, imenye ibyo mu mutima wawe, yuko wakwitondera amategeko yayo cyangwa utayitondera." Ijisho Imana irebesha mu mutima ko wakiranuka ni ikigeragezo. Yani, murebe hano mbabwire. Uko witwara mu kigeragezo nibwo bukure bwo mu mwuka ugezeho. Yani, iyo Imana ishaka gupima ko ufite umutima nk'uwari muri Kirisito Yesu, ireba uko witwaye mu kigeragezo. Joyce Meyer yaravuze ngo kwihangana ngo ni ukugumana attitude nziza mu bibazo, ukaguma umeze neza. Ngewe inshuro zose Imana yangerageje, nasanze ntari uwo kwizerwa. Ntabwo naza imbere yanyu kubirariraho. Hari ubwo nanyuraga mu bintu, nkareba ukuntu mbyitwayemo, nkavuga: "Burya bwose ni uko umeze." Nkumva nyine sindi bujye kwakira Yesu Umwami n'Umukiza, kwigira umubatizo, kuko ntawanyigisha. Ariko buri munsi nkajya mbwira Mwami ngo: "Mwami, ngwino muri centre y'umutima wanjye, ngwino unyobore, ngwino umfashe kugira ngo mbe uwo kwizerwa." Hanyuma mu Baheburayo 12 aravuga ngo niba tudahanwa nk'abandi bose, tuba turi ibyagwa, tutari abana bayo. Niba tutemera ko Imana idutunganya kugira ngo tugire bene uriya mutima, ntabwo tuba turi abana bayo. Reka nihute vuba mbabwire ubwoko bwinshi bw'imitima. Ntangira sinababwiye ko Bibiliya ivuga umutima inshuro 743? Ntegura aya magambo, nasomye imitima, ubwoba buranyica. Narumva imitima 743, harimo myinshi. Ngewe natoranyijemo mike cyane kugira ngo ntabarambira. Umutima wa mbere ni umutima umeze nk'inzira. Muribuka umugani Yesu yaciye w'umuntu yagiye kubiba imbuto, zimwe zikagwa ku nzira, zigatoragurwa n'inyoni. Hari abantu bafite umutima umeze nk'inzira, ibintu byose bitambuka, nta clôture bagira. Amagambo nibo, abasebanya nibo, abavuga abandi nibo, ababesha nibo. Ibintu byose bifite inzira. Hari abantu bafite umutima wabaye nk'inzira. Ntabwo Imana ikunda imitima imeze ityo. Undi mutima ni umutima w'ibuye. Umutima w'ibuye, imbuto zigwaho zikamera, zikabura aho zishinga imizi, zigahita zuma. Umuntu akamara imyaka 20 mu rusengero agifite ingeso imwe yanze guhindukaho, kubera ko umutima we ufite ukuntu ukomeyemo. Undi mutima ni umutima w'amahwa. Yesu yaravuze ngo imbuto zaguye mu mahwa ziramera, amahwa ahita araziniga. Mu busobanuro bw'iri jambo, Yesu yaravuze ngo ni abantu ngo bahorana amaganya y'isi, bahora biganyira iby'ejo. Iyo asenga ntasengera ubugingo, ntasenga ngo ase na Yesu, ntasenga ngo akure mu gakiza, ahora asaba Imana iby'isi. Uhumure, Yesu azabigukorera, azabiguha. Icyo ashaka ni ukuba muri santere y'umutima wawe, nicyo agushakaho. Undi mutima ni umutima wibona, umutima wuzuye ubwibone. Undi mutima ni umutima urega umuntu ikibi. Hari ikintu kimwe nkundira umutima: umutima ntujya ruswa, umutima ntiwawubesha. Iyo uryamye mu nzu gutyo, plafond ihita ikubwira aho yavuye, n'amakaro uhita ubyibuka, n'imiryango, ibintu byose aho byavuye uhita ubibona. Umutima ntiwawubesha. Kimwe mu bintu ukwiye kubushimira Imana ni ukubaho udafite umutima ukurega ikibi, ukagenda mu muhanda umutima wemye, kubera ko usibye ko urupfu rushoboka, ariko n'impanda izavuga, kandi abantu bazajya mu ijuru ni abafite imitima iboneye. Hanyuma undi mutima ni umutima wa kamere. Bibiliya ivuga ngo umutima wa kamere utera urupfu. Undi mutima hano ni umutima ugambirira ikibi. Yani ni umuntu Umwuka Wera abwira ngo ibintu ntuzabikore, akabipanga ukwezi, 2, 3, kuzageza ahemutse. Umutima ugambirira ikibi Imana irawanga. Reka mbabwire akantu ntarakibagirwa. Mwari muzi ko Dawidi yari umunyamakosa kuruta Sawuli? Muzi hano abantu bari batandukaniye. Dawidi yari afite umutima wihana, Sawuli afite umutima ukomeye. Imana igira iravuga tumva, mbonye umuntu ameze nk'uko umutima wanjye ushaka. Hari abantu njya ndeba nkibaza, uyu muntu ni iki cyamumaze ubwoba? Si byiza ko umukristo akora ibyaha by'ibigambirirano, ibyaha bitamutunguye, yateguye ukwezi, 2, 3, 4, 5. Ku mukristo kirazira. Undi mutima Imana idakunda ni umutima uhagaze. Umutima uhagaze ujugunya amahoro yawo, niko umuririmbyi yaririmbye. Yesu yaravuze ngo kwiganyira ntibyagukuza n'ahangana n'urutoki. Hanyuma kwiganyira bitumariye iki? Dushaka twabireka. Ikindi, undi mutima Imana idakunda ni umutima mubi. Reka ntange urugero kuri bakuru ba Sawuli, ba Dawidi. Imana yabwiye Dawidi ngo nanjye Samweli ngo ajye kwimika umwami mu bahungu ba Isayi. Abona umusore yitwa Eliyabu muremure mwiza. Umuhanuzi ahita aravangirwa, yegura ihembe ry'amavuta agiye kumusukaho. Imana yavuga ngo rekera aho, nge namugaye, sindeba nk'uko abantu bareba, mwe mureba inyuma, nge ndeba mu mutima. Abantu abakora comment kuri Bibiliya baravuze ngo Eliyabu ngo uko yareshaga niko ubwoba yari afite bungana. Igihe Goliyati yari ahagurutse ntabwo yashoboye kujya kurwana. Dawidi k'imyaka 16 atigeze aho umusirikare nijoro rimwe, aje ashobora gukuraho Isirayeli igitutsi. Hari abantu bafite umutima mubi gusa, kandi inyuma ntiwabareba, nta nubwo wabimenya. Ariko Imana ishobora gusuzuma umutima, ishobora kumenya niba umutima we ari mwiza cyangwa ari mubi. Undi mutima ni umutima unangiye. Murabizi iyo nkuru kuri Farawo. Imana yavuze ngo umutima we uranangiye, urakomeye. Undi mutima ni umutima wayobye. Narinda ahantu hashize iminsi mike, Hanyuma umuntu umwe ahaguruka gushima Imana nka gutya, aravuga ngo: "Ndashimira Imana ngo ubu nibwo ngo namenye agakiza icyo bivuze." Kandi muzi mu myaka 20 ishize ari mu nzu y'Imana, nabwo yavugaga ko yakijijwe. Noneho ngira amatsiko, dusoje turaganira, ndamubaza: "Niki wahishuriwe mu nzira y'agakiza ngo ukinsangize?" Aravuga ngo mperuka kumenya ko ngo ibyaha nakoze kera, ngo n'ibyo nkora ubu, ngo n'ibyo nzakora ubutaha byose, ngo byose byarababariwe, ngo ushaka nasambana, ngo rya terabwoba mwadushizeho, ubu ushaka nakwiba, ubu nahishuriwe ukuri. Yewe, numva ndababaye, ukuri amenya ashaje. Nta muntu yihuta nk'uwayobye. Kenya hamaze iminsi abantu bapfira mu masengesho, mwarabibonye. Kandi mbese umuntu akayoba kugeza ubwo anogoka. Mu myaka 37 maze muri iyi nzira nabonye ibintu byinshi. Byakoroha kubwiriza umupagani kuruta umuntu yayobye. Hanyuma mbagabishe cyangwa se mbaburire, ntukajye impaka n'umuntu yayobye, kubera ko usibye ko azagutwarira umwanya gusa, nta kindi kintu wabihinduraho. Ahubwo ujye wiherera upfukame umusengere, ahari Imana izamumurikira imwereke ko inzira rimwe itari ukuri. Ariko nuwiha kujya impaka nawe bizaguhenda. Undi mutima Imana idashaka ko dutunga ni umutima ukomeretse. Umutima ukomeretse. Yesaya 61 umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 4 harimwo ingurane. Yesu yaje kubambirwa ibyaha byacu n'ibikomere byacu. Hanyuma ku musaraba dushobora kubona ikamba mu cyimbo cy'ivu, dushobora kubona ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye, dushobora kubona amahoro mu cyimbo cy'amahoro make. Yesu yaje kudukiza umutima ukomeretse. Mbibutse ko iyo umuntu yakomeretse nawe arakomeretse, ntawe utanga icyo atahawe muri we. Abakwegereye, reka mbabwize ukuri, igikomere kirihangana, ushobora kukimarana imyaka 60 kigendana, buri munsi cyaguka, kigira ingaruka ku bakugose bose. Yesu mu byo yaje gukiza harimo n'ibikomere. Hanyuma undi mutima nshaka gusorezaho ku mitima Bibiliya ivuga mibi ni umutima wuzuye uburiganya. Hari abantu bagira ishari, bakagira n'igomwa, bakagira n'uburiganya. Umuntu umwe yanyuze ku muntu uragiye inka, aravuga ati: "Ngenda ndashaka kuzimuriganya." Hari abantu bari hafi aho bamwumva, ahita abwira nyiri inka, aravuga ngo: "Izo nka zanjye ngo uzazirinde neza, ngo nzaza kuzitwara." Abantu barabyumva. Bukeye mu gitondo abyukira kwa nyiri inka, avuga ati: "Naje gutwara za nka zanjye." Umuntu aravuga ati: "Uri muzima mu mutwe cyangwa wagize ikihe kibazo? Nta nka wambikije uje gutwara inka izi?" Avuga ati: "Umva, inka zanjye ni izanjye, hari n'abantu babizi." Ahita ajya mu rukiko. Urukiko rushingira kuki? Ku bagabo. Singe wahera. Umuntu yaratsinzwe inka barazitwara, babyita uburiganya. Hari abantu nzi, abakobwa benshi bashingiwe kubera uburiganya. Umuntu agapanga abahanuzi bo mu Mutara n'Igisenyi n'Icangugu, bakamuhamagara bose ko Imana ivuganye nabo abari mu butayu, Imana ibahaye nimero ye, ko uwo muhungu azaza yambaye ishati itukura saa 9 z'amanywa ku cyumweru. Wa muhungu akaza ari we yabahaye amafaranga. Umukobwa atumva Imana yabivugiye mu bahanuzi batatu. Mwirinde uburiganya. Hanyuma reka nsoze, umutima Imana ishaka ko tugira ni umutima unezerewe, ni umutima umenetse, ni umutima uciye bugufi, ni umutima w'imbabazi, ni umutima ukundisha Imana umutima wose n'ubwenge n'imbaraga, ugakunda bagenzi be nk'uko yikunda. Hanyuma ni umutima w'ubwenge kandi ujijutse. Ikindi ni umutima wagutse ukwigwamo abandi, ni umutima ukiranutse kandi utunganye, ni umutima utanga, Ni umutima uboneye, umutima uri pure, niko bavuga muri Matayo. Ni umutima ukomeye nk'uw'intare, udatinya kubera ibibonetse byose. Ni umutima ushima, ni umutima wuzuye amahoro, ni umutima wirata Uwiteka, ni umutima ufite inyota y'Imana, ni umutima uturiza Imana mu bibazo. Iyo ugize bene uwo mutima, uba ufite ubushobozi bwo gutsinda icyaha. Kuko ntafite umwanya, ibi nari kubigarukaho. Babwize ukuri, mu mashimwe, amashimwe yose ndayemera, ariko hari ishimwe nkunda kuruta andi. Iyo umuntu avuga ati: "Imana yampaye ubutware bwo gutsinda icyaha", numva ari ishimwe rikomeye. N'ibindi nabyo ni byiza, ariko kugira ubutware bwo gutsinda icyaha ni ikintu cyiza mu rugendo rw'agakiza. Ikindi, iyo ufite bene uyu mutima, uba ufite ubutware nk'ubwari muri Kirisito. Mariko 16, umurongo wa 17, haravuga ngo: "Ibimenyetso bizagendana n'abizera: bazirukana abadayimoni, bazafata inzoka, bazanywa ikintu cyica, ntacyo kizabatwara na hato, bazarambika ibiganza ku barwayi bakire." Kimwe mu bintu dukwiye gusaba nk'itorero ni ukugarukana ubutware bwari muri Kirisito Yesu, ugakorera mu bizera. Ubwo butware burashahari. Ikindi, ubwami bw'Imana buba buri hagati muri twe iyo dufite umutima nk'uwari muri Kirisito Yesu. Soza rero, Imigani 4:23 haravuga ngo: "Rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, kuko ariho iby'ubugingo bikomoka." Urinde umutima wawe kuruta ibindi bintu byose birindwa. Ahantu Imana ituye hakwiye kurindwa kuruta ahandi hantu hose. Twunamishe amaso dusenge. Ndashaka gusengana n'umuntu ushaka kuba umunyakuri kuri uyu mugoroba, akavuga atumva hari ibintu byimuye Imana mu mutima, kamere ni isigaye iyoboye, inaringe numva ari iyoboye, numva Yesu hari ukuntu tugenda dutandukanamo, ndashaka kumugarura muri santere y'umutima wanjye. Uwo muntu ahari yahaguruka, hanyuma tugasenga. Ubwize Imana ukuri, Yesu arashaka ngo akubere umwami w'ubuzima bwawe. Tugiye gusenga, tubwire Imana ngo: "Ngwino muri santere y'umutima, mpa imbaraga, ngwino ube umutware w'ubuzima bwanjye." Hanyuma dusenge kugira ngo ubwami bw'Imana buze mu mibereho yacu. Nicyo Imana yifuza, ibindi byose Imana izabikora, kandi ifite imigambi myiza kuri twe. Naba ari muri santere y'umutima, nta cyiza na kimwe azakwima, afite imigambi myiza kuri twe. Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Isirayeli, kandi Imana yacu, tuguciriye bugufi. Uyu mugoroba ijambo ryawe riratubwiye ngo tugire umutima nk'uwari muri Kirisito Yesu. Birashoboka ko ari imyitwarire tumazemo igihe yatumye wimuka mu mutima. Amaganya y'isi, kwikunda, kwihugiraho, kutaguha umwanya n'ibindi byose, birashoboka ko ari ibindi bintu twimitse bikakwimura muri santere y'umutima, kandi wifuza kuba umwami w'ubuzima bwacu. Tuguciye bugufi uyu mugoroba, utubabarire mwami. Ngwino utubabarire, ngwino utubabarire, ngwino ube umwami w'ubuzima bwacu, ngwino ube umwami w'imibereho yacu, ngwino utuyobore mu gukiranuka kose. Tugarura ubutware bwo gutsinda, ngwino uduhe imbaraga zo gupfana nawe no kuzukana nawe. Turabizi ko amavi yose kuri ubu arapfukama. Ndagushimiye ko waduhitiyemo ubwo buzima kugira ngo duse nawe. Muri iri teraniro turasenze kugira ngo ubwami bwawe buze, bwimure ubundi ubwami bwose butari ubw'ubumana. Ineza yawe ibane natwe mwami. Uyu mugoroba ingwara zikire, uyu mugoroba batasinzira ubaha ibitotsi, uyu mugoroba twirukanye imbaraga z'abadayimoni, abantu barota nabi ubahe gusinzira neza bagiriwe neza n'Imana. Kuri iki gicaniro tukizanyeho imitwaro yacu yose n'ibindi byose bitubuza amahoro. Neza wibane natwe mu izina rya Kristo Yesu, amen.